kwitegerereza aha kuberiki ari ngombwa kwibuka umuremyi mu minsi yacu y'ubusore why kuberiki ari ngombwa ngo twibuke umuremyi mu minsi yacu y'ubusore nahoze nandika nandika ibintu bigera muri bine bituma mu minsi y'ubusore the evil day zitaraza ari ngombwa kwibuka umuremyi in God's day mu minsi ya mana uravuga ibana neza amen kongere kandi haleluya tuzamuri ibiganza cyane haleluya ja wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe iminsi evil day zitaraza wibuka umuremyi wawe iminsi y'ubusore turayiramplasa tuhise ngo ni iminsi y'ubumana indi minsi itaraza ni evil day ni iminsi y'umwanzi why shall I kubera ikari ngombwa ko nibuka umuremyi wanjye kubera ikari ngombwa mu minsi y'ubusore ariko ngomba gutekereza ku muremyi wanjye icyambere ukeneye kwibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore iyo tugeze mu busore ni igihe ubusore waba urimo burakubwira ngo please ubuzima bwa bukubwira ngo ushobora kumpereza icyerekezo mu minsi y'ubusore iyo umuntu ari umusore ubusore waba urimo buragusaba can you give me the destiny ushobora kumpereza icyerekezo ni ku buzima bwa burimo buratubaza impamvu ya mbere ituma twibuka imana tubana n'imana mu minsi y'ubusore ni ukugira ngo destiny god atubere our final destiny atubere icyerekezo cy'ubuzima cya wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe kugira ngo cyagihe ubuzima burimo burakubwira ngo aha hari inzira naha hari inzira naha hari inzira ubuzima bukakubwira ngo wampaye icyerekezo niba ari ukumusinzi nkaba umusinzi mwiza wampaye niba ari ukumuririmbyi nkaba umuririmbyi mwiza wampaye niba ari ukuba nkaba mwiza ubuzima burimo burambwira ariko muri icyo gihe cy'iminsi y'ubusore iyo wibutse umuremyi wawe nta kindi akora nka kwa kundi Dawidi yavuze ngo unyigishe guhitamo aguhereza guhitamo ibyiza ni igihe ubuzima burimo buradusaba icyerekezo birakunda ko tugira icyerekezo kizima kuko mu minsi y'ubusore nibwo ubuzima buba burimo budasaba icyerekezo bukakubwira ngo wampaye icyerekezo kuko wabaye umusore w'umusinzi abikora neza wasambana ukabikora neza waba umu ukabikora neza nuko nsigaye mbona abayobotse imana twaragize ikibazo ariko icya mbere gituma twibuka umuremyi mu minsi y'ubusore ni uko ari cyo gihe ubuzima bugiye gufata icyerekezo cyabwo iyo twibutse imana muri icyo gihe dufata umurongo muzima w'ubuzima jya wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe igihe ugeze muri rompwe hari imihanda myinshi iyo wibutse umuremyi wawe muri iyo minsi icyerekezo cy'ubuzima cya kabiri dukeneye kwibuka umuremyi mu minsi y'ubusore bwacu nibwo dufite imbaraga z'umubiri tukagira imbaraga z'ubwonko nuko tutabukoresha muri iki gihe abasore b'iki gihe urababwira gukoresha ubwonko bakakubwira ngo ya dukeneye gukoresha amaguru n'amaboko nk'ibi ngibi twari turimo ntimwaza mubona ko twaza tubyina neza iyi niyo ngorane gusangirana n'abasore muzamubwira ngo nitwiterera gutya nitwicara tukabona umwanya wo kwicara twongere dukoresha ubwenge nabwo twongere tuve ibyuya bingana nk'ibi twavuye turimo tubyina ariko ntabwo bishoboka abasore b'iki gihe uramubwira gukoresha ubwenge akakubwira ngo ya shakira ahantu nza gukoresha imbaraga z'umubiri ariko mbere y'uko imana itujajinga ubusaza bwawe buzakujajinga ukubaza icyo wakoresheje ubusore bwawe mbere y'uko tuzagera imbere y'imana ngo itubaze ngo se ubusore bwawe wabukoresheje iki ubusaza bwawe buzakubaza icyo wakoresheje ubusore bwawe yego ubusaza bwawe buzagushyira mu rubanza ibintu byose umuntu akora ari umusore byose umuntu akora ari umusore hari imbere biragutegereje uzasangaho ibintu bibiri you will celebrate or you regret hari imbere ibintu byose umuntu akora ari umusore ejo hano biragutegereje icyo uzasanga hano imbere uzabwira abandi ngo please help me to celebrate cyangwa uzababwira ngo come mumfashe ku regretting ibyo umuntu akora ari umusore byose biragutegereje iyo barimo barakubwira ngo imbaraga zawe zikoreshe ku bw'imana igihe dufite imbaraga izi mbaraga mubona dufite z'umubiri zirangana n'imbaraga dufite z'ubwenge biracyari ijambo ry'imana harya ba mukecuru ntibibasiga mwihanganega muzotegura umukutano w'abamama kuko
iyo bigeze aha ngaha tugira ururimi rwacu turadukoresha nitubasiga mwihangane mu mukutano waba mama tuzavuga amakuru yaba yaba Sara nabandi nabo tuvuga amakuru yawo tuvuge amen tuzamure ibiganza haleluya iyo tugeze kuri iki kintu ejo bundi nahoze mbwira abandi basore bagenzi bacu ndababwira ngo ntabwo bishoboka majorite y'abasore bari aha ngaha ni abantu bafite amateka y'iby'Imana yakoranye n'abandi bantu Imana ihamagara abantu basa n'igihe Imana ihamagara abantu basa n'igihe ibyadutse mu gihe Imana ihamagara kugira ngo ikoreshe abantu mu bisa n'ibigezweho muri icyo gihe narababwiye ngo Imana ntabwo yenda guhagurutsa abantu buzura umwuka ngo baguruke bave ku musozi bajye ku wundi jamais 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 muri iki gihe ntawe nda kuguruka ngo bave ku musozi ajye ku wundi iki si igihe cyo kuguruka ku musozi Imana ikeneye abantu bafite ubwenge ngo bahinyure ubwenge bw'isi kuko isi ishoye amaso ishoye imbaraga mu bwenge ntabwo rero Imana ikoresha abaguruka ku musozi Imana irakoresha abanyabwenge bahinyuza ubwenge bw'isi abantu Imana yenda gukoresha mbabwire rubyiruko abantu Imana yenda gukoresha ni abantu come on ni abantu buzuye ubwenge bw'Imana niba hari ikintu dukeneye gushaka muri iki gihe niba hari n'ikintu Imana ubwenge Imana yenda gutanga burapendinze buri hano burimo burashaka ngo ninde nahereza ubwenge imbaraga z'ubwenge ngo abashe gukora ahinyurise hagarara imbere y'isi yuzuye ubwenge bw'Imana ninde isi ni ku Imana nikirimo irabaza ubushize ubwo mperuka Sudani nari ndi muri kaminuza ya Juba no ndimo kwibaza ndimo ndibaza ati se aba bantu ndabasirimbira bikunde ndashiramo igisirimba bikunde barakizi se mukwa munani nari ndi Addis Abeba muri Ethiopia ndagenaje kubabwira ngo bashiremo igisirimba se bikunda ibindi bihekera hano muri Nazareth if you want to be an influencer of the world nushaka kuba musore uhindura isi muri iki gihe koresha umwuka w'Imana jya ku mavi usenge numara gusenga ushaka ubwenge bw'Imana ibi iyo turimo turabivuga ntabwo Imana tuvuge amen babaye gusa kuko mfite umwanya muto icyo kintu kirimo kirambabaza kuko mfite agahinda hari igihe nicara niwe mu rugo hari igihe nicara nkarira uzi ikintu kirimo kirandiza bariya murimo murareba hariya barimo barasaza n'isanduku kunyagwa muri generasiyo yacu iki kintu kirimo kirantera gahinda mudashobora kumva kuzabona in our generation mu gihe twebwe turiho turi abasore mu minsi yabo y'abasore muzababaza uko byari bimeze mu minsi yabo y'abasore muzababaza uko Nazareth yari imeze ariko mu minsi yacu y'ubusore alevwa uko bimeze kurangara mu gihe cacu Imana izatubaza iyo warangaye mu gihe cawe Imana ikubaza ca gihe cawe ikakubaza nabo wagombaga gutegura kuko ikoze mu gihe cawe ugira success in your time noneho ugategura na next generation niba tubaye bagito muri iki gihe ni ukuvuga ngo nabadukurikira nta kindi bazadukuraho kuko nitwe twakababwiye ngo tubasingirize ejo bundi nahoze mbwira Patrick ntambwire nti Patrick papa wawe dore arashaje yaranarwaye ejo bundi azapfa ayo samakuru singira hanyuma nawe uzasingiriza wa muhungu wawe niwe mugambi w'Imana kuko Imana ikorera mu majene nimvuga majene birumvikana paste c'est un dieu de gene ni imana y'uruhererekane rw'abavukomoka mu rubyaro ni imana y'uruhererekane rw'abava mu rubyaro niyo mpamvu yitwa imana ya Abrahamu imana ya Isaka imana ya Yakobo c'est le dieu de gene ni imana igendera mu majene abakomoka ku muntu ukayiherezwa uwo wabubyaye nawe ukayiherezwa uwundi mais avez voir pour le moment barimo baragenda barasiga iki turarangaye kandi abimana ishaka gukoresha for now na abantu bahagurutse ngo ba challenging they influence bashaka guhindura isi bitewe n'isi cy'isi hanze amaso jya wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe nibwo ufite imbaraga nibwo ufite imbaraga z'umubiri nibwo ufite imbaraga z'ubwonko nibwo ufite imbaraga zo kugira ibyo wakora biri ngombwa ngo twibuke Imana mu minsi y'ubusore nimunyemere tuvuge ngo amen tuvuge tuzamuye ibiganza rimwe tuvuge ngo haleluya
hari giye biza bibigera kamenya neza ko mutaza gufashwa ariko nkabishimye imana ishimwe ko mudafashwa ushaka mureke mu muretse gufashwa ariko basa utaho urimo gutekereza twamenyere ibintu biza bakatwatsa nka moto bakatwatsa without any influence igihe dufite imbaraga igihe dufite imbaraga dukeneye kambabwira aya makuru ariko turi kumwe namwe muri iyi si iyo utabaye icuma gicura ubi icuma gicurwa when you are young iyo uri umusore ntiwemere kuba icuma gicura ubi icuma gicurwa iyo uri umusore ntube icuma gicura biri otomatike ngo ubi icuma gicurwa If you are not an agent of change, you become a victim of change. When you are young, you travaille un agent de la transformation. Tu deviens le victime de la transformation. You teme kuba uzana impinduka uba ugibgaho n'impinduka zabaye. C'est automatique. You teme kuba un agent de la transformation. Uhinduka victime uba ugibgaho n'impinduka zirimo ziraba. Yutemeye kuba wowe ubaho nguzana impinduka uri umusore impinduka zirimo ziraza ujya kwisanga ugasanga byaguhinduye ujya kwisanga ugasanga byaguhinduye wakwisanga ugasanga byaguhinduye arefwa kanihute cya gatatu impamvu yo kwibuka imana mu minsi y'ubusore impamvu ya gatatu nuko iyo twibutse imana muri iyi minsi nibwo tubikorana umunezero ibyo dukorera imana nibwo tubikorana umunezero noneho bibiliya yavuze ngo iminsi the evil day itaraza ubwo tuzaza tuvuga ngo tunejejwe nabyo aha mu yandi magambo ubu tubikora turi abasore nibwo dufite umunezero wabyo ikindi gihe nzavuga ngo sinejejwe nabyo dukeneye kwibuka umuremyi mu minsi y'ubusore bwacu ngo nibwo tubikorana umunezero turabyira tukumva dufite umunezero twasoma ibitabo tukumva dufite umunezero urabishuye ariko evil day iminsi y'umwanzi itaraza aho uzaza wumva bitakunejeje ubu noneho ni iminsi binejeje today aho numva afite umunezero wo kubikora ndabikorana umunezero hari igihe nzajya numva bitari nta munezero w'ikintera iyo nicaye ndimo ndasoma igitabo ngasoma hari igitabo cy'umugabo witwa Prince ndimo gusoma canshimishije cyane arimo aravuga ngo 9 exchange that happen at the cross cyenda kwabaye ku musaraba noneho ndimo ndasoma ndanezego cyane nibwo iyo turimo turabikora tukira abasore tujya tunezerwa donc urasanezerwa wasumva biraza wavuga ngo twiruke kumva biraza ni igihe tubikorana umunezero dufite umunezero wo kubikora ariko hari iminsi izaza hari turebe uriya pasiteri yararirimbye ariko ubu ngubu nubwo hano hari urusaka ari mu baturanyi ariko ibyuma bisigaye bimusakuriza bashiramo baza kafite ngo nimumanure abaturanyi nibyo barimo barasakuza ariko n'umutwe we ntukicemera kubyumva n'umutwe we ntibikinezeze umutwe we ntibinezerewe pipipipi umutwe we urumva ntabwo bikimuryohe mu matwi ye turagira abaturanyi ariko nabo buriya mu mutwe mumanure kubera iki ntibinejeje ariko twebwe batarashiramo baza seri hariya twadukorogana kubera ko utawushyira mu basi kubera iki ibyo dukora byose dufite umunezero wabyo abasore twavuga ngo wavina twazamura ibiganza abavandi twavuga cyane haleluya ni iminsi tubikora tunezerewe nibwo dufite umunezero wabyo iminsi ya ivo iminsi y'umwanzi niza tuzavuga ngo ibyo ntibitunejeje kandi bitatunejeje se n'ibihe abantu bajya bagira ngo none tuzagera aho ngaho tuvuge ngo iby'isi nibyo bitatunejeje oya uza mu nzu y'imana ukumva bararirimba barasakuza cyakane mu minsi y'ubusore ni igihe umuntu abasha kuzana influence dukeneye kwibuka imana mu minsi y'ubusore kuko ni age umuntu abasha kuzana influence umuntu abasha kuzana impinduka ubu ni muri babareye abagabo bicaye hariya uwo ababwira ngo ba influences anko byakunda imyaka ufite impossible de la vie ejo bundi nahoze ndeba umwana w'umuperezida wo muri Burkina Faso nduta afite imyaka 35 karanyeganyeza isi Ibrahim Traore arimo aranyeganyeza isi kubera iki kana kagasore k'imyaka 35 kavutse muri 88 gafite 35 kavutse muri 88
1928 ejo bundi none karimo karahagarara imbere y'abasaza kubereka imyaka yiwe y'ubusore araba isirabasha kumva isirabasha kumva arabasha kuzana influence ubu hano muri Nazareth nitwovuga ngo dukore ibintu hano ibintu hano aba bakecuru bakabijamo ngo bagiye kubikora ntibyokunda aba basaza ngo bagiye kubijamo ntibyokunda ariko nule gene twohaguruka twovuga ngo tugire icyo dukora n'imyaka dufite influence n'imyaka dufite n'imyaka tubasha kuzana impinduka biradukeneye ngo dukorere Imana biradukeneye ngo twibuke Imana mu minsi y'ubusore kuko se notre age de influence n'imyaka yacu twabasha kuzana impinduka kuba icyitegererezo mwisi ishaka kutuzanaho influence zayo iyo ndimo ndigisha kuri influence nkunda umugabo cyane witwa Ezra ndamukunda cyane homme d'influence yanditse ibitabo bine muri bibiliya ingoma ya mbere n'ingoma ya kabiri Nehemia n'igitabo cha Ezra ibitabo bine byanditswe n'umugabo umwe witwa Ezra warukira umusore akiri mutoya azana influence yanditse ibyo bitabo bine ariko yakundaga ngo gusoma cyane ari n'umwanditsi w'amategeko ya Israheli ariko yarasomaga cyane ibyo amategeko y'Imana ya Israheli ara amategeko atatu ya influence yiri umusore nico Ezra yavuze nushaka kuzana influence uri umusore n'ukwita ku bintu bitatu ibintu bitatu bibiliya ivuga ngo kuko yari yaramaramaje mu mutima we number 1 yari yaramaramaje gushaka amategeko n'amateka by'Imana ya Israheli nico cyambere number 2 ngo abisohoze number 3 ngo abyigishe mu Israheli ya yari yaramaramaje mu mutima gushaka amategeko n'amateka kumaramaza mu byukora icyakabiri ukaba uwa mbere mu kubisohoza icyagatatu ukabona kubyigisha abandi wagize umwete wo kubishaka ugira umwete wo kubabyo ukabona kubyigisha abandi this is the law of influence yego amahame mabwiriza amahame yo kuzana impinduka y'uwo musore nukugira umwete nukumaramaza gushaka iby'Imana ukamaramaza gusenga ukamaramaza gusoma ukamaramaza wamara kumaramaza bya bindi wasomye ukabanza ukababyo wamara kubabyo ukabona kubihereza abandi nibwo bizabizana impinduka yari yaramaramaje mu mutima gushaka amategeko n'amateka by'Imana ya Israheli ariko ngo abisohoze hanyuma ngo abyigishe mu Israheli kubera iki tutazana impinduka kubera iki tutabibyitegererezo muri isi why biterwa n'iki ngo twe kuzana impinduka muri isi kandi biri ngombwa ko tuzana impinduka biri ngombwa ko tuba abahungu n'abakobwa bazana influence baba ibyitegererezo muri isi kimwe cyambere gikomeye nuko tutakaza ishusho y'uwifuza kutukoresha nuko tutakaza ishusho ndababwira abantu bane ndabita abantu bane barwana kugira ngo umusore bamuhereze impinduka bamuhereze ishusho abantu bane barwana n'umusore kugira ngo buri kintu cyose kiragerageza kugira ngo guhereze umusore image ikindi cyose kagerageza ngo guhereze umusore ishusho n'abantu bane barimo bararwanira umukobwa n'umuhungu muri iyi generation yacu barimo bararwana kugira ngo reka ndebe ese uwagerageza Claire namubona umwe akarwana unda karwana akavuga ngo reka nange ndebe ko namubona undi nawe akarwana bose ko ari bane barimo baraturwanira turi abasore bane ndabita abantu cyangwa mbita ibintu uko wabyumva ariko dufite abantu bane bashaka kuduhishusha umuntu wa mbere ni wowe umubiri umuntu wa mbere ushaka kuduhereza ishusho yitwa umubiri mi uyu mubiri wanje ndwana nawo uri muragerageza ku shaping ukambwira ngo ese hudun uri murabona umubiri imibiri kandi umubiri ushaka kuduhereza image iyo bitewe na revu umuntu ageraho umuntu agera muri revo runaka y'ubutunzi umubiri wawe ukakubwira ngo wabaye undi muntu none ubwo wabaye uyu nguyu please hari ibintu bimwe urabona hari ukuntu ugomba kwitwara ibyo achievement and revo sa ama revo tugeraho y'ubuzima umuntu yagera muri age ya adolesa umubiri ukamubwira ngo you know iyo umuntu ageze muri age ajya kuri ibi bintu umubiri urashaka kuduhishusha usimbutse age runaka abageze muri
level runaka y'ubutunzi ubutunzi yageramo bukamubwira achievement tugera muri ubuzima zigerageza kuduhereza influence zikagerageza kuduhereza shape umuntu w'umusore yabageze mu myaka imyaka ikamubwira hari nabandi bazaba kubwira bakakubwira ngo yugeze muri iyi myaka utabikoze wabaye babiloni n'utabikora uri babiloni kuberike imyaka ugezemo ejo nari indera naza mwiriza urubyiruko ahantu mu rusengero rwitwa Shekina indera umusore arambaza ngo se ngo umuntu ageze muri iyi myaka ngo birashoboka ko atakora ibi bintu kuko hari imyaka izibwira abasore ikababwira ngo iyo ugeze muri iyi myaka se normal ko hari ibyo ukora biri nomo kandi muri iyi minsi birasa naho kubikora biri normal kubikora nta kibazo kirimo you know ni imyaka yawe ugezemo you know urabona umubiri urashaka kuduhereza ishusho bitewe naje tugezemo ubutunzi ugezeho bikakubwira ngo umuntu arangiza lisanse warangiza maîtrise atari amakuru yawe kubasha gusa gusoma amakuru y'abandi banditse kuko ibyo biriya byose tuba twize ntabwo ari amakuru yawe n'ubwinshi bw'amakuru y'abandi ufite mu mutwe wawe wamara kumenya amakuru menshi y'abandi ukumva ngo wabaye igitangaza kubera ufite amakuru y'abandi bantu bavuze hanyuma niba warasenga gupfukamye umubiri ukakubwira ngo no ufite maîtrise none ucapfukama mani numva bigikunda wabaye ubirekeye ingorwa abantu barashukwa n'ubwiza yagira isura umubiri ukamubwira ngo no babandi batagize amahirwe yo naho wewe washatswe ugashakwa n'umuhungu ufite akamodoka ntubizi uracaje gusenga ushaka iki 2012 muri ya myaka twabagamo hano mu cumba nigeze kubona ndimo ndasengera kabeza noneho hansanga umumama ukiri mutoya uwo mumama yarankanze kugeza n'ubu ngubu tuvugana yanze kumva mu mutwe imyaka 10 irashize umumama asanga ahantu mu cyumba muri iriya minsi ntabwo byari byoroshe asanga mu cyumba nari mazemo nk'iminsi 2 ndimo ndasenga uwo mumama noneho ngo arangize bigeze nka saa yine mbona imodoka iraje no ku cyumba ahantu nari musengera raparitse akuyemo uruhinja rufite amezi atatu n'akaberso n'umwana w'umukozi azanye n'akamatera araza ashize hariya umukozi araryamye kakaberso ashizemo umwana uruhinja rw'amezi atatu ngo mubone ndavuga ati uyu mugore afite ibibazo uruhinja rw'amezi atatu aruzanye mu cumba harimo umubunga na gutya kadusenge aho ijoro riza kugendera araza kumbwira ikibazo afite dusengane turasenga na wa mugore turasenga ngo ziri kugira saa saba n'igice hafi saa munani tuba tumaze kuruha ndamwegera nti mama ni iki kibazo ufite cyatumye uzana uyu mwana w'uruhinja yambwiye ikintu cyanze kumva mu mutwe arambwira ngo yari atwite ngo none amaze amezi atatu abyaye ngo yari akumbuye kuba imbere y'imana ayiwe nta kibazo ufite arambwira ngo nta ngorane afite ngo haba nimwe ngo nta n'ikibazo afitanye n'umugabo icyo gihe yarambwiye ngo akora muri Rwanda Reveni ngo iriya modoka ari niyiwe ngo ariko ngo yarakumbuye kuba ari imbere y'imana ngo mara ntekereza abagore bacu barimo kumara amezi atandatu igikoma kre atandatu atagabanyijeho na kumwe apana kujya kurara mu cumba kuza guterana n'iyinga akamara amezi atandatu atarakandagira hano ngo n'amezi atandatu y'igikoma we uko mwebwe ntabakanze nanje narikanze kubera iki umuntu yavyara umubiri ukamubwira ngo wabaye byagenze gute ikintu ca mbere dukene tuzamura amaboko haleluya amen paul aravuga ngo iyo umuntu ashaka none ushaka kunesha umubiri wawe paul aravuga ngo nzawukoresha iby'uburetwa nta muntu n'umuranesha umubiri atarawukoresha iby'uburetwa nushaka kunesha wowe iby'umubiri ugutegeka ntukemere umubiri uzawukoresha iby'uburetwa kugira ngo uwuneshe ntibijya bikunda ko wanesha umubiri utawukoresha iby'uburetwa ubwira se ngo kwiyiriza umubiri wabyemeye niyiriza umubiri utabishaka kaja kurara naniwe nkarara nsenga mpfukamye umubiri utabishaka kawukoresha iby'uburetwa kugira ngo utabasa kumpa ishusho sinkeneye kugira ishusho nahawe n'uyu mubiri yaba mwari munyumvise mwari kuvuga amina twavuga kandi haleluya ndanga kujya muri detaye kubera turi kumwe na ba mukecuru mwebwe abahungu n'abakobwa
iyo tuja kuba twenyine tukisanga nk'ahantu twari kugira ibyo tuvugana umubiri ibintu uri mu kutubwi umu we cya kabiri isi ikintu cya kabiri gishaka kuduhereza ishusho ni isi isi irahagurutse ngo duhereze ishusho isi kandi strategy y'isi ni ukutuzanira ibigezweho isi kira tuzanira ibintu bigezweho ngo hanyuma iducore iduhereze isi ejo bundi narabaze ntabwo mubizi mwebwe sanga hariho ama application icumi abantu barimo barakoresha muri iki gihe mwebwe ubu ngubu wasanga muri telefone yawe harimo WhatsApp gusa hari icumi kandi bariya bo barazizi icumi narazibaze nsanga ni icumi Messenger, Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram. Ubimenya wowe abasore bafite tiwo bimenya ni do arava kuri WhatsApp akajya kuri Instagram yava kuri Instagram akajya kuri TikTok yava kuri TikTok akajya kuri do ijoro rigasha bamwe afite corresponder kuri WhatsApp akagira corresponder isi irimo iratuzanira ibigezweho bitarimo kutwemerera ko dusabana n'Imana isi iratuzanira ibigezweho biri hano mu biganza byacu niyo mpamvu n'ubu ngubu materaniro usanga umuntu yicaye ngo turabwiriza ugasanga ntabwo akibitegeka nivyo birimo biramutegeka n'ubu bari kuri WhatsApp ubundi ho ndavuga bari kuri WhatsApp kubera iki byarenze revo yuko abikontrola bigera kuri revo yaho byo bimukontrola bimuhereza igihe cyo kuryama bikamuhereza igihe cyo kubyuka umuntu wakwihumura guca mu gitondo ugakaba kabuja gushakaho telefone iri you know what urabizi psychologically uko imana aremye umuntu ico warebyeho bwanyu mugiye kuryama iyo ubwonko bukangutse buza bukubwira ngo subira kuri cha kindi warebye bwanyu musinzira psychologically psychologically ku imana arimye umuntu what you see for the last time then you sleep ubwo nkiyo bubyutse urakubwira ngo ngera urebe harya warebye bwa nyuma niyo mpamvu umuntu yicura kuberaho warebye bwa nyuma ari muri telefone ukabyuka ubwo nko bukubwiye ngo subira ha handi ukirimo kwihumura gutya kubera iki nzambabwira ngewe nushaka tre nushaka kuryame usinzirire kuri bibiliya uyisinzirireho nta kibazo ariko ariyo yanyu mureba ho usinzire mu gitondo nubyo kubwo nko buzokubwira ngo subira harya warebye ariko ntabwo ariyo tuzatureba isi iratuzanira ibigezweho birahari bigezweho kandi ibyo ngibyo ni ukugira ngo bidute Pawulo yandikiye Abakorinto bice 5:18 arandika ngo ibi byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo ngo ikaduhereza umurimo wo kunga abantu n'Imana iyo ngarutse ku kintu cyitwa media iyo nza kugira umwanya nari kubasobanura the power of media media mwebwe nyine murimo murabyumva riva ku ijambo ryitwa intermedia ni umuhuza nimvuga mu mupira murabyumva abakina muri intermediaire baba imbere cyangwa inyuma baba he tuvuge se ko mutabizi naba bahagati baza bakura umupira uriya bakawusingiriza bariri baba hano hagati isi yatuzaniye isi yagize iyerekwa ibona abantu bari hano ishaka kuzana umuhuza w'iyerekwa ryayo n'abantu izana ikintu cyitwa media umuhuza Yes. Isi yaravuze ngo mfite the vision of the world. Ituzanira na cya kindi twatwita ngo ni television. Ngo ni televiziyo. It's television. No kugira ngo itubwire the vision of the world. Abantu bari hano, vision y'isi iri hano, ariko bizogenda gute ngo abantu bayo kivision yanjye. Nuko nza n'umuhuza. Ituzanira media. Uravuga ibana neza. Arimo araduhuza n'icyo isi ikeneye. Iyi midi bidukoresha 90% y'amakuru sivuga nari negative 9% 90% y'amakuru isivuga ma televiziyo WhatsApp ibiki nibihuha n'abapfuye nibyabaye bibi kubera iki sitatuhereze positive news kubera iki no niba ari kiri ijambo ry'Imana mwebwe mpa munyumvira niryo buri kigiye kuza kubwira abasore nkababwira amakuru ya Pahoro avec ibyo turimo turarwana navyo ubwira ngo none ibyo ndimo ndababwira ntabwo ari ijambo ry'Imana ndimo ndababwira how to overcome bizagenda gute ngo tubashe kunesha ibyo turimo turarwana navyo none wewe wasubiza abakoresponda bari ku bintu 10 bari mu application 10 ukabona umwanya wo gusenga
Ega wone ufite amasase 38 si twese 28 usubiza bo corresponda bari kuri application 10 wowe ufite ubuhebwe ngo bakubwira ibintu bitandukanye amakuru atandukanye ibintu bigenda bite ngo tubashe kunesha isi bigenda bite ngo tubashe kunesha isi isi tujya tuyinesha iyo twayimye umwanya don't give time to the world tukemere isi kidusaba gusa bize ni ijambo ry'icyongereza riri mu mpine rivuga ngo ni being under Satan yoke come on bize to be busy if you tell people that I'm so busy you are under Satan yoke uri munsi y'ubutware bwa satani nawe ubundi wese ngo ngaye ngo ndi busy uri busy nyine uri busy you are under Satan yoke you know ni isi kugira ngo ibyo byose kugira ngo ituremere utwo tuntu twose ni kugira ngo itugire busy tamwanya ubone ariko ni dushaka kunesha isi ni turemere ibintu bituma tuba busy turayima umwanya ushaka kunesha isi ntazayiha umwanya hari bigezweho mbabwire basore nushaka kuba icyitegererezo uzite kuri ibi bintu umwanya wanjye niba warangiye simbizi uzite kuri ibi bintu bibiri nushaka kuba umusore w'icyitegererezo bibiri be different and be selective kuba utandukanye n'abandi no kumenya no kujonjora ibyo uhubwe nko bwawe ibintu bibiri be selective and be different kuko isi ihagurutse ngo itugire uniform gahunda y'isi ni uko abasore bose tuba uniform kandi nkubwira ibanga rikomeye umwihariko wawe nizo mbaraga zawe kano kandi ndakakunda umwihariko wawe nizo mbaraga zawe icyo ni ikigisho gikomeye umwihariko wawe Patrick nizo mbaraga zawe uko umusore w'umunyabwenge kuko umwihariko you know isi ikitumara imbaraga ni ukuba nk'abandi but you have to be different ikitumara imbaraga ni ukuba nk'abandi kuko nico ba Samson nico cabamaraga imbaraga Delila yaza amubwira ngo mbwira icyo nakora kugira ngo nawe umere nk'abandi isi irashaka ngo natwe tumere nk'abandi guys isi kibe ngo nawe umere nk'abandi wa mukobwa we but you have to be different to select gakujonjora umenye ibyo uhubwo nko bwawe select friends select what you feed your mind igakujonjo igaguhitamo igagutoranya ugira ibintu utoranya mu buzima ntabwo ari filime zose ndeba ntabwo ari abantu bose ngendana nabo ntabwo ari ibise byose ngaburi ubwo nko bwanje igaguhitamo uzagira kure zarebya zashize ntamena zirimo nababwiye ngo nimufashwe mureke gufashwa abakobwa ababyeyi baraturera ariko bagahora uziko ababyeyi bafite uruhu rw'abana umutima ntucika mu nda aye waragiye saragaruka kubera iki azi ko iyo wagiye uri buhuriyeho na influence wewe utaza guhindura byo biza kuguhindura nibwo bwo babavyeyi bafite azagaruka kuri wa wundi kuko arabizi ko hari abagiye ku ishuri ntiyagaruka wa mwana we hagaruka undi uzi ko hereza umwana ku ishuri hakagaruka undi utari wawe kandi ubona ari wa wundi ukazuvuga uyu ni wa wundi wanje nohereje cangwe hagaruka yagusubiza ukabona si wa wundi yakwitwara ukabona si wa mwana wawe naza mbabwira ngo isi irashaka kuduhereza ishusho ntibizakunda ko tuzana influence ntibizakunda ko tubibyitegererezo mu gihe twemeye kuba bisi kwemera gukurikira ibigezweho Paulo yandikiye Timoteo aramubwira ngo uze vuba yaramubwiye ngo ngiye aho maze kumera nk'ibisi ko kugicaniro igihe cyo kugenda cyanjye kirageze aramubwira ngo narwanye intambara nziza narangiza ibyo kwizera aramubwira ati uzaze vuba unzanire n'ibitabo bya bitabo byanjye byimpu kandi uzanzanire na Marko aramubwira ngo Dema yaragiye kandi uzingu camujanye ibigezweho by'iki gihe ngo nico cajanye Dema baragiye na Paulo mwivuga butumwa ngo abone ibigezweho Dema aragenda aramusigirira nico kirimo kirakura abantu muri ibi nibigezweho by'iki gihe isi irashaka kutugira basa nayo ariko tuyibwire ngo nta mwanya tuguhaye icya gatatu gishaka kuduhereza shape cya gatatu ni satani number 3 satani strategy ya satani ni ukudakabya mu byo turimo satani ntazabuza umuntu gusirimba oya azakubwira ngo sirimba
Satani ntazabuza umuntu gutanga amaturo. Oya. Ejo bundi narimo niga strategies za Satani muri iki gihe imirakoresha. Ntabwo Satani arimo ararwanya itorero. Ahubwo muri iki gihe Satani karirubura mu itorero. Nawe ari mukuza kwirubura mu bakorari, akaza akaba umukorari, akaza mu bamama, akaba mu bamama. Ntabwo ari kurwanya abaza mu itorero. Nawe yarijemo. Icya kabiri natangajwe naco. Satani ntabwo arimo ararwanya ibisubizo byacu. Niba ugisenga ngo Satani kararwanya ibisubizo. Satani muri iki gihe ntaharwanya ibisubizo, yamenye neza kuko abimana yasubije aribo batandukanye nabo. Batandukanye n'Imana. Yego. Kuko abanzi Imana ifite muri iki gihe nabo yasubije. Satani rero ntakirwanya ko Imana idusubiza. Irareka Imana ikadusubiza. Kuko yamenye neza ko ibisubizo by'Imana biri mu kudutandukanya n'Imana. Kuko abatandukanye n'Imana benshi muri iki gihe. Nabataragiraga amafaranga yo kunywa none barayabonye bagiye kunywa inzoka. Nabataragiraga amafaranga none barayabonye babonye opportunity zo gusambana. Satani kavuga reka ibisubizo bize ndabizi neza ko bizamukura ku Mana. Oya, reka abone ibisubizo. Imana yabwiye Abisiraheli irababwira ngo mwe attention nimumara kurya mugahaga. Kuko Imana irabizi neza ko impishi ari umwanzi w'Imana. Nimumara kurya mugahaga mumaze inka zanyu n'imikumbi yanyu bimaze kororoka arababwira ngo attention mwe muramenye mutazibagirwa kuko Imana nayo irabizi neza ko igihe abantu bahaza ariko turacari kumwe tuvuge ngo amen tuzamure ibiganza tuvuge ngo haleluya ni igihe kigoye ndambwira abakristo nkababwira ngo biroroshe kuja gusenga n'inzara ufite inzara ariko biroroshe nta kintu kigoye ko kuja gusenga kigoye wariye mu nzu yawe apana y'abandi ukodesheje mu wawe bagutekeye neza ushizeho n'amata ngo mare kunywa amata madamu akuzaniye imbuto maze kuzana imbuto Champions League iriho ufite Canal Plus iwawe ngo hanyuma usige ibyo bintu nguje gusenga umwe mu ijana apana babiri umwe mu ijana apana babiri ntu ndimo ndavuga ngo numwe mwijana wosiga ibyo ngibyo mu ntebe zawe televiziyo yawe uri kumwe n'abana bawe batarwaye n'umugore wawe ntangorane mufitanye nawe wariye neza mu nzu yawe kuri konti nta kibazo nta credit mufite hanyuma ngo ibyo ngibyo bisige ngo ugiye kurara mu cumba c'amasengesho umwe mwijana umwe biragoye kujana impishi gusenga kuruta kugenda ufite inzara biroroshe cyane kugenda nshonje nkaja kurara mu cumba c'amasengesho c'est très simple abimana yashubije nibo bari kure nayo yego satani aza tubwira ngo genda uje gusenga nta kibazo utange n'amaturo nugerayo nabyine ariko yamara akakubwira ngo ugaruke dukorane nawe umunsi abisiraheli bahoze bava mu giputa satani farao yabahaye imitego igera muri itanu ntabwo nza kuyibabwira imitego itanu farao yazatega abisiraheli yabanje kubabwira ngo uwiteka ninde ngo mwumvire niko yababwiye bwa mbere ngo agere aho ngaho imana ngo imuteze ibyago yababwira mose na aroni ntangorane rwose ndabareka mutambira imana yanyu ariko muyitambire muri iki gihugu niko kwa kabiri yababwiye arababwira ati kibazo wanaimba sana wala kuimba siyo njia ya uzima harundi wararirimbye ngo kama nikufunga ngo shetani hale ntukagire ngo ubwo wafunze ngo none byakunze satani we ntazarye ikintu kimwe gusa satani atazashobora nukwera imbuto z'umwuka naho kuririmba zaririmba nawe azarara mu cumba c'amasengesho ariko ikintu atashobora ntiyokwera imbuto z'umwuka ariko kuririmba nawe azaririmba kwiyiriza iwe ntazarya ariko ntiwomubona afite imbuto z'umwuka oyaya gukora ibitangaza no gukwiza abarwayi wari ugondamye ukuguru none kwagororotse gukora ibitangaza no gukwiza abarwayi wari ugondamye ukuguru none kwagororotse ibyo satani nawe azabikora yesu yigeze abwira abigishwa be arababwira ngo mu gihe cy'imperuka ngo bazaza haguruka ngo yama haguruka abarwayi bama bakira ngo arangize yesu arababwira ngo abo ntabwo azaba ari abanjye abigishwa baramubwira ati metre nabona tuca ngaka bazabikora mu izina ryawe none ntabwo azaba ari abawe yesu arababwira ngo abanjye ikimenyetso cy'abanje si ukugorora ukuboko kwari kugondamye si umuntu wari uhengamye ijosi ryabaye ryiza oya abanjye muzabamenyera ku mbuto kuko nico satani atazakora ibitangaza yabikora ariko icyo itazakora ntazayera imbuto abanje muzababwirwa n'imbuto bera ikibabaje gusa muri iki gihe ni iminsi tumara twiruka turi gushaka abadukorera ibitangaza we faranga zarashize ye
nukuri mureke dusenge abasore mureke twibuka imana mu minsi y'ubusore bwacu nta kintu kibabaje nk'umuntu umusore nawe woshaka imana kuja gushaka undi muntu ngo amusengere mwaje tukaje akanyarira ntimurandi mufite amaguru n'amaboko mukira abasore tukaje gusenga tugashaka imana ukwirirwa kwirirwa kwa Gamariyeli ngo sengera wa ugafata moto y'ibihumbi bitatu ngo uyige kureba umuntu gusengera na kandi nawe washaka imana bigakunda basore abashaka abagore bagiye kubashakira kubahanuzi abashaka abagabo bagiye kubashakira kubahanuzi yo bazakubwira ngo imana yavuze nuko ndaretse ako bamukesho na bamuzehe mwazi iki iyo mureka kera mwashe abasore tuvuge ngo ame oya oya nta kibazo nukuri ariko nuko hari ibintu twebwe abasore ikibazo gikomeye abantu batakirimo bashaka imana abasore ntitukigira umwanya wo kwiga ijambo ry'imana gusanga abantu ariko akore mwiga kaminuza uzi ukuntu byari bimeze abangaba benshi bariga kaminuza basigaye biga kaminuza umwaka ukarangira ndabyibuka bagezavi butari babaza babwiriza bagahuruka hano bagasubirayo siko byari bimeze ariko gera muri kaminuza none namwe mwize za secondaire igihe cyanyu muri secondaire byari bimeze gute patri cyari bitanga habaga makorari muri secondaire ugasangara makora atandatu ari genda urebe muri njye ubunza njaye ja muri kaminuza muri kigihe urebe uko bimeze niki cabaye ngo bagiye kuririmba hano abaririmbyi bajya kuririmba ngo niki baratugoye twarahwereye ngo wazanye amaboko nayo azamure haruzi uyasiga wazanye amaboko uri worship leader ngo wazanye amaboko kameme arirangaje zimwe muzoza muri please wazanye amaboko uzi ko haruzi uyasiga yafite yadufashe microphone hari ibintu bimwe genge my dear ngo kuri icarango kumeze gute niba hari ikintu kibi kibaho nugo hagurutse abakristo uri worship leader a big mistake ikosa riri rikomeye nugo hagurutse abantu ngo kuraramisha tuzobigaruka igihe cyo kuramya no guhimbaza kurahagurutse abantu ngo bahaguruke wowe kurahagurutse abantu ngo bahaguruke baramye izo ni intege nke zawe muramye ngo yarabaje ngo sengwe ikibazo ni jewe ngo cangwa ni mwebwe ni wowe twebwe nta kibazo dufite twaje ngo dusingirize imana duhaguruke none niba ariko tuvuge ngo ame tuzamure amaboko tuvuge ngo haleluya twongere kandi haleluya nuko ndashoje icyakane rero kishaka kuduhereza ishusho nishaka ndasoreza ibindi ni byinshi ntabwo niba tukabona nk'iminsi cyanyuma ndasoreza ahangaha icyakane gishaka kuduhereza ishusho cyitwa imana imana nayo irimo iragerageza mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26 bibiri iravuga ngo reka turemo umuntu ase natwe impamvu imana yaturemye mushu imana iremo umuntu yamuhaye ibintu bine bitandukanye n'iby'ibindi biremwa imana imaze kurema umuntu yamuhaye quatre choses ibintu bine bitandukanye n'iby'ibindi biremwa yari iremye icya mbere yamuhaye ni ishusho yayo icya kabiri ni presence yayo icya gatatu ni fellowship gusabana nayo icakane yamuhaye gitandukanye n'ibindi biremwa yamuhaye amahitamo bine yaravuze ngo uyuwe atandukanye n'ibindi biremwa kubera afite ishusho yanjye icyakabiri araba muri presence yanjye icyagatatu nzajya nsabana nawe tuvugane nawe icyakane ndamuhereza amahitamo impamvu imana yabihaye umuntu kwari kugira ngo umuntu agire ishusho y'imana dutakaze izindi shusho zose zishaka kutwambara dusigarana ishusho imwe gusa ishusho y'imana kandi imana nayo iri strategique kugira ngo iduhereze ishusho yayo yatwoherereje umwana wayo ngo aze ase natwe kugira ngo natwe tubashe gusa na mana come on yo ubwo byakunze ko mwene mana yambara kuba mwene muntu kwari kugira ngo ashoboze mwene muntu kwambara kuba mwene mana ubwo byashobotse ko mwene mana yambara kuba mwene muntu byari kugira ngo ashoboze mwene muntu nawe abashe kwambara kuba mwene mana